isi n'ijuru uzanyemerere Pastor Claude Ezekiel Pastor Juste Pastor Bosco Empire Bishop Gerard Mugwiza uzanyemerere imvi zabo zizarinde ziburuyenzi ukibahetse ku mugongo maze abifuza yuko twapfa bakorwa n'isoni ahari twazasanga baradufatiye y'ibibanza nk'uko tubaye muri iyi si dukodesha wenda tukazajyaho tacyo tukababera abapangaye genda bivuze niba hari abantu bagiye kwibagirana kuri social media wa mbere nabuka ari babiri ni DJ Brian na Jihad bazibagirana ku ikarita ya social media nk'uko Jihad nubwo wakomera ntiwakomera kurusha abapfuye bose wacyumvise nta muntu uzakomera kurusha Salomo wanditse muri Bibiliya uvugwa habagore 1001 nta uzakomera kurusha Aburahamu twese twambaye imibiri izashongera munsi y'igitaka ikaba inuje muri uyu mujyi wa Kigali guhera 2008 kugeza uyu munsi ninje mu mujyi wa Kigali nge nkora akazi ko mu rugo wawe nahembwa nkorera inda igifu gusa bakambwira ko amezi atatu aribwo bazangurira ipantaro bakora andi mezi atatu bakangurira ishate cyangwa agapira ko kubyambara mani twinjiye muri uyu mujyi tubabaye twize kuri Hamani impamvu mubona amashuri yacu ari hasi nuko twagiye tubura ama minerevare mani tukabura n'abadufasha kabanye kuza kunetaho rero wangu niba uhaze genda bagucishe mu misotwe wiza guca kuri je wangu ke nago maze wangu ndacyakeneye kurya je nigeze kurwara bwa cyubungu b'umusatsi uri gucura muka yo muza kumbona muri za 2014 2015 iyo uza kumbona icyo gihe simbabajwe nuko mwanyise ahubwo nge ndababazwa n'umurengwe mufite mukagira ngo ibyo muri gutamira n'ubwenge bwanyu bwabibahaye karenge rw'igituro cyanjye ese twajya tuganira iki twaba tubanye gute cyane imana yo mwiju ngunyifuriza gupfa azantange yumva ukuntu uburyohe bwarwo bumera byibura nzagenda mbwira ati amateka yarwo ameza atya cyama uko wifuza yuko umuryango wanjye warizwa nuko napfuye icyamu wawe ukabanza ukarira yo marira nta kibazo n'uwanjye ukazakurikiraho ariko nawe ayo marira umuryango wawe wayarize cyane ko nubundi ubimenye yuko wapfuye sinzakuririra nta n'umuntu njyewe njya ndirira nubwo yaba ari mama wagiye ntabwo namuririra njyewe sinjya ndizwa n'urupfu rw'umuntu wapfuye oya iyo umuntu apfuye ndabyakira nkamenya neza yuko inzira yaciyemo nange igize gute integereje umuhanzi umwe niwe waririmbira bangura ava mu murongo harinjira mundi umwanya wa ku rutonde rw'abapfa ndiho ariko nawe singusize uranyumva hari abihaye mu bihaye wowe ntabwo urimo peti uri n'umwana kuri jyewe tugiye mu myaka ufite niyo mfite ndakuruta ninde uri kwita umwana ninde uri kwita umwana zakiye nubatse urugo mfite umwana n'umugore ariko n'umurusha imyaka ndayimurusha icyerekana kandi ushi imyaka ni ikiye n'uburere ni agaciro icyerekana kandi ushi imyaka ni igiki iribu mwirirwa nta muntu uvuga mega matwi iribu mwirirwa muhoza mu kanwa muyikure muri ibi bintu bya social media muyireke ikora akazi kayo ntiba muri social media ntabwo umuntu wese uzaba wabuza aho yiherera hazaza kwiherera ku izina ryanjye uragira ngo arye iki none se nuwe murengwe ndibuze kugira uri butume ndibuze kuba nabonye utwo duhumbi dutanu nkajya ngo ngiye kugura amayo makoko nzi neza ko data na mama baburaye mbizi
tuzo nongere mbikaze mbifurize amahoro y'Imana muri rero se kusimi turo mbifurize igitondo cyane n'umugoroba mbifurize kugira umugoroba mwiza tucaranye n'umugabo ufite umwera mu kiganiro ariko iseza amavuta nta mwera afite muraho neza bwana rukundo weze cyeri muraho muraho ko nta mwera ufite bakuvuzeho bite nuko abavuga bose ari abakozi ba Sekibi kandi nta munsi numwe umwijima n'umucyo bizaturana ko nubundi bibure gushyamirana ufashe Brianne ufata Jihad bita umwijima ubwo uri iki wampfura we nge ndi umucyo umwijima ninde bibiliya vangwa muri umunyu w'isi mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki wasoma ijambo ry'Imana rikakubwira ngo muri umudugudu wubatswe ku nkingi ku mpinga y'umusozi ntago ubasha kugira gute gutwikirwa ijambo ry'Imana bavuga ngo nta wakongeza itabaza ngo narangiza ritwikirize intonga ahubwo iryo tabaza rishyirwa ku mugaragaro ninde muntu udukurikiye utabona yuko nditabaza ryaka ryashyizwe mu kumugaragaro rirebwa n'urushaka kurira n'udashaka kurireba ubu nakagombye koko kuba ndi umuntu izina rye ritegurirwaho content yo kwicara kuri space bakarivuga utari umucyo ariko ntago ariwe bavuzeho abo bavuze bose ni sori dorimbogo hori dorimbogo dorimbogo ntakiriho ariko bavuze abariho Yesu uri umwera nange nivugiraga nitambukiraga abonye bana kwise pasta ze cyeringa amatitire ntuyakunda ndashimira Imana yaremye isi n'ijuru yuko tubayeho mu maso yabifuza ko dupfa ariko wabanje ugasengera ikiganiro cye ibyo ngibyo rombishimiye Uwiteka Imana waremye ijuru n'isi naho amahomvo yabahomvomvo ayo ngayo nta mwakuyantera Bandusengere ikiganiro. Mwami Yesu turagushimiye. Izina ryawe ryera nirihabwe icyubahiro. Amen. Ndagushimiye kare wenyine watuvuzeho abana b'abantu bataravuga. Ndagushimiye kare wowe wadutangiye igitambo cyo kuba turiho uyu munsi. Gushimiye ko ubuzima turimo ari we wabuducishijemo kandi Uwiteka ari wowe uturebera ku manywa na ninjoro ushimwe ushyirwe hejuru. Utubabarira ibyaha n'ibicumuro byacu. Uko twagaragaye bidahesha icyubahiro izina ryawe ubitwezeho uyu munsi ninjiye muri iki kiganiro unyemerere marayika w'umucyo abane nanjye mu izina rya Yesu Kristo ndinde kuvuga ibitabapfu kandi ndinde kugaragara nk'umuntu udafite ubwenge ahubwo umwuka wawe wera kugira ngo ibigiye kuva mu kanwa kanjye biba ari iby'ubwenge kandi bibwirwe abanyabwenge mu izina rya Yesu nirukanye imbaraga zose za dayimoni imbaraga z'ibitega imbaraga za nyabingi izibitavuga Imana zose zicaceke umucyo w'Uwiteka bari ubana natwe urakoze ngaho niwigaragaze kandi witamurure mu izina ry'Uwera Kristo Yesu amen amen nimugoroba bavuze ngo uhitwa Ezekiel. Akusize kino no muri gupfa na Brianne. Ikintu uri gupfa na Jihad. Jihad yavuze ko atanakuzi. Iyo uvuze ko umuntu utamuzi se. Akagira ibyo umuvugaho uburi gushya waruriki. Ariko ntabwo Jihad ngakuzi. Nyine ntabwo nzi. None se nge nifuje yuko amenya. Se Jihad we ntawuzi. Abazi nyine ibi bintu bishyireho umwungane wa comment nabonye banditse nimugoroba nange ntawe hari umuntu wanditse muri comment aravuga ngo jiha ahantu kora ko neze kera ajya hakorera ni muri ahurira na rimwe nange ntawe nzi nese hari ubwo ngiyewe nsenzwa mu kabuna nange ntawe nzi eza cyangwa ngo iki nakubwiye ngo nange ntawe nzi uko ntago muriye nawe muri iriya myuga yabo babamo ihe myuga zo kiye yo gutega utubuno
ibyo bintu neza cyane bivuze jihad sindimo no mubuzariga ntuzankiremo azandege gutega ikibuno n'icyaha se none suko ese ki usenza no kugira gute si batwisigobe se nsekarira yera wavuze ko muri igobe ntibavuze ko turi imbwa se nese haruwo bari bwabone twasenzeze mu kibuno kari cyo mbaza ko muri uwo mukumbi umukumbi w'Imana ibyo byo tubishije aya nago muri umukumbi w'Imana muri umukumbi w'imbwa niko handitse nago harivuze ko ari umukumbi w'Imana nta umukumbi w'imbwa ujyubaho ahaha umukumbi ni uw'inka ni uw'intama imbwa zigira amagobe muri igobe nyine n'eso wavuze ko muri igobe ugira ngo no kuri space ntibabigarutseho Imana izabimuhera umugisha ariko mu muri abashinyaguza ariko kwashinyaguriye nde dore imbogo hako wajureka kubana nibi kwita ku magambo y'abantu buzuyemo diamond. Hmm? Ndozemo diamond izo ke? Hmm? Ndozemo diamond. None se urumva nta shitani iri kubakoreramo? Bandese. Aburi kumbwira. Nimuga ko ari kuri space ko nawe mu bantu bari bari kuri space ko waruhari. Utara playing ikintu kimwe ku byo wafashe. Hmm. Ubundi mbere na mbere. Upfiki n'umuntu witwa Jihad, upfiki n'umuntu witwa Briane, Corodeo yavuze ati aba bantu ndababariye. Iyo utazi icyupfa n'umuntu, biragora kuvuga ngo uyu muntu turapfiki. Ari uwo Jihad, ntabwo ndi mu bantu badikanyije nawe, wenda ngabe yarandengereye cyangwa naramurengereye. Icyo cyumve ubu noneho ngiye kubaseriye muri iki kiganiro ndi nago ajya kuba seriye bunari giye nakoraga ikiganiro ntari seriye ariko noneho abantu munkurikiye muze kwihangana mudutega amatwi badutega amatwi bumve numvise ngo bajya bataginga ribu noneho nge ndisabira urwego rw'ubugenza cyaha ribu umvise ngo bajya rutaginge kino kiganiro rugitega amatwi rucyumve uyu jihadi yego sindi umu DJ nkawe Jihad ntagari umu DJ Briane niwe DJ urakoze ibyo sinari nanabiza icyo duhuriyeho nuko yitwa umunyarwanda nanjye nkitwa umunyarwanda uko komisiyo y'igihugu y'amatora yabaruye buri munyarwanda wese wemereye gutora yego nanjye niko yambaruye nawe uko yabaruwe nanjye niko nabaruwe uko nari mfite uburenganzira bwo kujya kwitorera umuyobozi ase amatora burehe n'ibindi banza wumve nyine wenega amatwi nabo niko batoye iyo nza kuba ndivumbi nkuko Briane yabivuze iyo nza kuba ntakaraba mba narageze ku cyumba cy'itora bakavuga ko ivumbi ridatora yagusesereje wanyumvise uyu munsi rero kuba utarigeze ugira uruhare rwo kunkuraho mvuye naho ngeze ntago biguha uburenganzira bwo kuza kumvogera mu gihe nge ntigeze ntungura izina ryawe urwo rukundo muvuga ko mufitiye dore imbogo rutuma uza kumpindura umwanda genda urugaragarize famiye ziwe zarasigaye urugaragarize abana biwe kuza gusakuza hano kuri social media ntabwo ari byo biri buze kugaragaza ko muri abanyarukundo mureka kwifashisha inkuru n'ibiganiro dukora mushaka kugaragariza isi yose ko turi abantu babi ugiye kureba icyatumye Imana yisubiza dore imbogo ntabwo wasanga Ezekiyeli narabigizemo uruhare kandi niba ufite ikimenyetso cy'uko nabigizemo uruhare mu Rwanda hari inzego zibishinzwe genda ubigezeyo izo nzego zikorera iperereza nirisanga ajye mfitanye isano n'urupfu rwa dore imbogo nemera kubihanirwa seko n'umutangiye kugira ubwoba ntabwoba mfite utakurusha gusenga nakajya gutera ubwoba terwa n'icyo usenga icyo ari ndumuhashyi nabo nabahashye nabacanshuro twese duhuriye kuguca inshuro hano kuri uyu muyoboro wa YouTube wacyumvise
rero kuza hangaha ukikankabika ukigaragaza kuri igikomerezwa jihadi nubwo wakomera ntiwakomera kurusha abapfuye bose wacyumvise nta muntu uzakomera kurusha Salomo wanditse muri Bibiliya uvugwa habagore 1001 nta uzakomera kurusha Aburahamu twese twambaye imibiri izashongera munsi y'igitaka kwanyumvise kuza rero kwigaragaza ngo jyewe ngo ntago njya ngo singira ibiryo wangu winonekesha amateka nanyuzemo winonekesha amateka nanyuzemo niba wowe warabyirutse ukisangwa uvuka mu rugo rurimo igikoma cyavuka nago bisobanuye ko twese ariyo mahirwe twagize twebwe tubayeho mu buryo bwo guca inshuro niyo tugize amahirwe tukabona n'icyo kijumba turamburira ibiganza Imana tukavuga ngo Uwiteka turagushimiye ariko twe ntago twahisemo gucuruza imibiri yacu kugira ngo tubone ibyo kurya bidusagutse je ntawe ndaza gutegera akabuno kanjye ngo najombagure mbone ibyo kurya attention ujye wubahuka so na nyoko wubahuke abo muvukana kuza kumenyera no kuza kunkubitira ubutindi nago bivuze yuko nzapfa ndi umutindi wavutse utagira imodoka tuyikubonyemo ari uko uvuye kuri Siridi TV ukajya kuri The Dynamic bakurokirita kubera imodoka natwe mu gihe tutarabona ayo mahirwe y'abaturokirita ngo bagire ibiguzi baduha wiza kugaragaza ko wari ugahaga wawe hari abariye wowe ntabwo urimo hari abariye urumva babirya babiturukiye akuya uranyumva hari abihaye mu bihaye wowe ntabwo urimo peti uri n'umwana kuri jyewe tugiye mu myaka ufite niyo mfite ndakuruta indiri kwita umwana indiri kwita umwana zakiye nubatse urugo mfite umwana n'umugore ariko n'umurusha imyaka ndayimurusha icyerekana kandi ushi imyaka ni ikiye n'uburere ni agaciro icyerekana kandi ushi imyaka ni igiki kiri hehe icyerekana yuko kandi ushi amashuri ni igiki kiri icyerekana kandi usha amashuri ni ikinyabupfura afite nanjye yahangaye iridahangarwa yahangaye izina ry'umuhanuzi w'Imana Ezekiyeli Rukundo Ezekiyeli nibatera agatebe nibatera agasonga bugari nashaka ntatera agasonga bugari atera icyazo aba ari ryo yicara uneza amatwi urarya uri menge urarya umwungu urarya uri menge ndarya ndi iki urarya uri menge iyi ribu mwirirwa menge nta muntu uvuga jazz mega matwi iyi ribu mwirirwa muhoza mu kanwa muyikure muri ibi bintu bya social media muyireke ikora akazi kayo ntiba muri social media ntago umuntu wese uzaba wabuza aho yiherera azaza kwiherera ku izina ryanjye mujye mumenya naho mujya kwiherera ako arakajwe n'ubuza kwiki narakajwe n'ubusa wakumva umuntu akubwira ngo uri umunyenzara reka mbaze nkubwire mvuka inyanza amateka yaranze igihugu cyacu twese nta utayaza uranyumva kubwa amateka mabi hari ubuzima twabayemo hari naho twavukiye nge navutse mu muryango wacu ikinyabiziga gikuru cyahageze kirenze ibindi binyabiziga ni igare uyu muntu naryo atari ryo ufunukuje uyu muntu uragira ngo agire uwuhe mubiri uragira ngo arye iki none se nuwuhe murengo ndibuze kugira uri butume ndibuze kuba nabonye utwo duhumbi dutanu nkajya ngo ngiye kugura amayo makoko nzi neza ko data na mama baburaye mbizi
ndajya guteta kungana gutyo nzi neza yuko nje n'umugore tuba mu nzu y'ubukode nuwe muteto jyewe ndi buze kugira hano mutete ntago mwubatse mwebwe nta nubwo muzi imvune zabubatse hari byinshi babiri ku mitwe yacu ndugu yawe akobre nta afite abana afasha abana fasha nta numwe yigeze yikanira ariko ashyira ngara kwikana nuko cyo bintu byo kuza kuvuga hanga ngo mfite abantu mfasha abo bantu fasha ninde waguhaye izo shingano se wazihaye ubundi kuki mwirata ko mubafasha mukanerwa kubafasha mu byo mutunukira mukabafasha mu by'abandi batunukira ngo abantu niba batera inkunga bafashe bafashe ibyo bisabisho muza gusaba dufite ama own energy y'abantu dufasha mwabajura mwe mwabateka mutwe mwe mwagiye muteka imitwe neza mukayiteka mu byo mukora no mu byo mukorera mwaraza mukajya gufasha abantu bigaragaza ko muvuga numvise mwankangishije juste ngo juste nta umufasha pasteur juste ni ubizi cyo tumumariye twebwe tubana nawe niba mubona akeneye ubufasha mubumushyikirize ariko ntago muturusha kuba twaramufashije ntago mubiturusha tumukuye kuri sabe imwe tumugejeje ku bihumbi bingahe ejo bundi yarahembwe tumukuye kudahembwa na YouTube ageze kuguhembwa ko kuri YouTube uyu munsi byo ni ibitekerezo twamuhaye tumwigisha kwigira tubamubwira ati va kuri ibi bintu byo kugaragara umeze nk'umuntu uri gusabiriza shyiramo umwete ukore nk'uko natwe dukora ejo nejo bundi Imana izakwicira igini ujye ubona yo kwishyura inzu nk'uko natwe twese twishyura inzu jihadi wanyiraseho nako jihadi wereka mbe muretse ngaruka kuri Buriyane mwana w'umukobwa w'umunyarwanda ufite indagagaciro n'indero nk'izo mufite nuwuhe karinda mubura n'abagabo bababenguka bababenguka nuko gushira isoni bakababengukana iyo mico izo ngo mukazuba kazi kazakomera ntabwo baba bababona iyo wifasha ugafata umugabo utari uwawe ukavuga katoga utarigeze umusura utabana nawe ari uko umubona kuri social media ubushingiye kuki ufite umwera ariko iyo mfashe ukavuga ko ndi ivumi niba afite umwera nagenda ngurira ayo mavuta te nakavumbi tu niba mfite iryo vumbi na amereze ravabo se mari naga abantu bose bari muri iki gihugu bogera muri ravabo wangu si kuri kuraka nta n'umuntu uhitamo uburyo agomba kubaho mfite uburyo mbayeho uko mbayeho nyuzwe nabyo kandi sinzabicisha mu buryo bw'ubusikama sinzabicisha mu buryo bw'ubujura sinzifata ngo ngiye kuba ngo kofite ONG y'abana mfasha ngo kugira ngo nkunde kurya n'iby'inzira karengane we mwe mu ryo twimfubye mukarya n'utwo bapfakazi yewe zakiye njya utwo naruhiye icyuya ariko nabo baba barushye ibyuya yeze kiye baruhiye ibyuya Brianne ni umudije ibyo biryo mumbwira ngo sindya sibyo bibakuye mu bitaro ejo bundi muvuye kubagwa nje nifitiye akabiri kanjye kazira indwara ndanyuzwe ndumva meze neza niyo mubyibuho nibayibahe mujye mujya kugabanya ibiro ariko jye mundeke muragira ngo ngane gute uko Imana idashaka jye ngomba kuba mu bushake bw'Imana mbe gato kari mu buryo Imana ishaka mbe gato katahagizwa niyo mubyibuho mbe gato karya ibyo kurya kihahiye katarya iby'impfubyi katarya iby'abana mwatetse imitwe mutajya munagaragaza mujye munasobanukirwa n'urwego murimo wangu siko narinzi yuko munakaze kirojya gamba fata yuko ari abantu b'abastari bibikomerezwa ariko nasanze barakuruta n'abastari nasanze baciriritse aya Brian na Jihad ni abastari nta mustari muzima ushobora kwicara ku mukungugu witwa Ezekiel uwo ntaba wabona Diamond aje kumvuga mu kanwa ke hari icyo wakoze yakuvuga wari bwabone yago amvuga mu kanwa ke wari bwabone Sabe amvuga mu kanwa ke abona abana beza
Wari bwabone Gerard Mbabazi n'abandi batuvuga mu kanwa kabo. Abacitabo. Abo wari bwababone. Kinarinzi yuko barenze ari ibikomerezwa none kumbe ndabarenze. Muvuga butumwe umwe. Yari twigisha twigisha akantu ngakura mu bwenge nshuti yanjye. Hariho ngo nubona abantu bakuvuga. Ujye umenya ko waba depache. Oze. Banyumvise. Muvuga butumwe. Impamvu tuvuga abo tuvuga tubavuga kubera ko batudepache. Ariko ndashimira Imana yaramye sinijuru yuko yamaze kumpa icyerekezo cyo kudepasa DJ Brian na Jihad. Uyu munsi bakaba bari kumvuga kugira ngo bazamukire ku izina ryanjye, kugira ngo barire ku izina ryanjye, batari kumvuga kugira ngo banshyire hasi. Nge ntabwo wanshyira hasi wawe. Muntu utigeze utangiza, ntabwo wamurangiza. Uwo utigeze watsa, we ntabwo wamuzimya. Uranyumva? Mane twe twariye umwanda, twabayeho turya za nyirankono. Kugira ngo tugiranga tuhageze kubera ijambo Imana yavuze. Twe tuhageze atari uko batuvugirije induru ngo nidufashwe. Byo byo kuza kwitwaza urupfu rwanya kwigendera, uyu nyakwigendera mu mureke yiruhukire, dore imbogo mu mureke ruhuke. Byakoze birahagije. Usibye ko nabyo ntabyita umuruhuko kuruhuka kuko nahari nawe ntago ahagiye abyishimiye wangu. Twese nta numwe muri ubuzima udatinya urupfu. Niyo tuvuga ngo umuntu naruhuke tujye tubivuga kugira ngo twihumurize, ariko ntitukabivuga kuko nubundi ahagiye nawe ntagahishime, ntagaruka yari yanze kubaho nkatwe. Wacyumvise? Turi mu ishyamanga zango nibareke umuntu aruhuke ngo baravuze ngo ntibamufashe. Ntabwo ngeze kiyeri nigeze mvuga ngo ntimufashe, dore imbogo. Iyo ufite umutima wo gufasha, iyo umuntu acyumva yuko hari komanteri ziri guterwa mu buryo butandukanye, we yihutira gushaka ukuri ko muri ibyo bintu. Ninde uyobewe izi social media? Ikibazo mfite kimwe. Abavuga ko ari abantu bagumiye abandi bafashe dore imbogo. Ese hari uwo bafashe ku mufuka, hari uwo bafatiye telefone yari agiye kohereza amafaranga dore imbogo barayihagarika. Babaye bari kwiga, bari barimo bariga projet z'uburyo bagiye kubyaza umusaruro uburwayi bwa Vava. Baza gushiduka abaciye mu myanya y'intoki proje batarayuzuza. Ese ugira ngo impamvu aba bene data baba diaspora batagifite ubushake mu kugira abo bafasha, ugira ngo byose nibyatewe n'izingirwa ngo ni abastari basitariye ubusa? Guturibuza kumbwira ngo ngeze kere nafashe, ninde nafashe mu mufuka? Ninde mbera kuri konte ya banki? Ninde ujya gutanga akabanza akangisha inama? Uzi ko yangishije inama akambwira ngo ari amafaranga nyatange cyangwa nyareke? Abyandike muri komenti. Ndatukana. Nge ndatukana, natutse nde? Wazana uwo natutse ahangaha. Siko wavuye muri mentalite y'umukozi w'Imana bakwise Pastor Ezekiel. None kwitwa Ezekiel ni ukugira ngo kwitwa umukozi w'Imana, sorry, ni ukugira ngo umunaki, umuhivu, umufereze aza nkandagira uko yiboneye. Mu minsi ishize, ese ko badatinya urupfu? Mu minsi ishize Brian yatatse yago yagaramureka avuye kuri yago aje kumuhanuzi we. Rega umuririmbyi yaririmbiye indirimbo haravuga ngo twe ntago duteye ubwoba n'ibihinda nka kagoma, ntabwo duteye ubwoba n'ibikangisho. Iyanyambukije Nyabarongo ikaba inuje muri uyu mujyi wa Kigali guhera 2008 kugeza uyu munsi. Ninje mu mujyi wa Kigali nge nkora akazi ko mu rugo wawe, nahembwa nkorera inda igifu gusa, bakambwira ko amezi atatu aribwo bazangurira ipantaro, bakora andi mezi atatu bakangurira ishate cyangwa agapira ko kubyambarana. Mani twinjiye muri uyu mujyi tubabaye, twize kuri Hamani. Impamvu mubona amashuri yacu ari hasi ni uko twagiye tubura amaminerevare mani tukabura n'abadufasha.
Kabanye kuza kunetaho rero wangu. Niba uhaze genda bagucishe mu misotwe wiza guca kuri je wangu. Ke nago maze wangu ndacyakeneye kurya. Nyita umunyenzara niyo umuntu amaye ikijumba mwana nzamuri ikiganza ngashima Imana wangu. Niba wahazuka nabimena ukagira ngo twebwe mwana tubibona tubibona ruko bitworoheye wangu. Ninji umujyi wa Kigali mbabaye nzavuga ngo inzara itazanyicira mu rugo nararyaga nibaza uburyo iwacu babayeho bikancanga wawe nakoze ibiyede nagize gute ntako ntagize ninje muri ibi bintu rero kubw'amahirwe nibwo amaze iminsi mani nakora ikiyede ariko nge ntakazi ntakora kugira ngo nge mu gihe kabaga kanyuze mu mucyo hari ugucukura toilette ndabiza ari ugukora ikiyede ndabiza ari ugutera ibishaho nta na kimwe ngewe ntazi ariko ni imirimo iciriritse isaba abanyembaraga wangu reka nkubaze nge mvukana n'abantu umunani mu bantu umunani twese uko tuvuka umuntu wagize amahirwe yo kwiga cyabagewe kera kutundi dushite twaje turi inyuma natwe ndimo ndahatana mvuga ntuwiteka mfasha byibura mu muryango wa data na mama azaboneke mu muntu byibura warangije secondaire yose cyo bitekerezo ro byose mfite umubyibuho wazute urumva warengwa ute wasokera muri ayo mahoteli gute wajya kuba mu mataje gute ibyo byose biri ku mutwe wawe ninjye mukuru wawe niba utaruna nabizi ngewe ndi imfura ya data na mama ninjye mukuru nubona rero uyu mubumbe waratwitukaragiyeho ukabona waraguhiriye ntuzagira ngo abandi ntibababaye wawe nge niyo mpamvu nta miteta ahangaha njya ngira kubona abantu bari kuvuza induru ngo runaka ni mu mufasha nishyira mu mwanya nkamenya ko nange ubwo bufasha bari gukubitira abandi nange wabo babutangwa nabi wabo nahitamo kwituriza kuko nge mfite abo gufasha kandi badafite ubavugira wangu uwakumanukana ku ivuko wareba utuzu umuryango wanjye wose ubarizwamo utubonye nibwo wahita usobanukirwa impamvu naza hano kuri YouTube ngo nze kubwira abantu ngo nimufashe nanjye abo ngabo yaba nari mfite imitwe nk'iyaba ngabo bafite nakagiye bose nkahita mbakusanya bose abo kwa data wacu abo kwa mama wacu bose nkahita mbakusanya nkahita abana ifite wowe energy mfashe ariko kubera ko ayo mahirwe atampira tugomba kubaho uko Imana ishaka kugeza igihe tuzavira muri iyi si cyangwa se Imana izaturebane umutima w'imbabazi ikatugirira neza wawe umunsi ufite agahinda mwana nafite agahinda ubusa urabona mfite imiteto narashyinguye wawe ubusa urupfu rwa Vavatori Mbogo ni rwo rupfu rwa mbere runyuze imbere y'amaso yanjye kuryo je waza kumbwira ngo ni wampatira kurira abarira nibarire bafite ibibariza wangu cyamarira nayo mfite ibintu byamaza amarira waranoze muri make ubuze ni iki cyankomeretsa kikambabaza kurusha uko nashyinguye imfura yanjye mwirimbi rya nyamibembiri ni iki gihari kiza kumbabaza ngo nindire nirirwe mfera abantu ngo ndikurira niki cyandiza kuruta uko nashyinguye umukurikira niki cyandiza kikambabaza kurusha inzara yanyishe nge nishwe n'inzara ngera ku rwego rwo kurya inguri z'insi natwazisonze mu bugari narakamiritse rero nubona ntarira ntuzagire ngo hari ibindi mwana nuko ubuzima bwankaranze wera uri guteta wabyirutse usanga umugata aho ngaho wangu byiruka uhekenye inkoko nyine wumva nibyo ariko twiyo tubonye ikijumba tubishimira uwiteka ku muntu ntakaraba hakaraba uwahaze wangu waba utahaze utamaze kurenga ukajya kwibuka kujya gukaraba wowe ariko isuku ni ingenzi ni ingenzi no kuba wariye wangu oya
ibyo bitekerezwa n'umuntu wari genda urebe umuntu genda urebe mayibobo iri munsi y'ikira ujye kwibwira koga ariko leta y'u Rwanda idushishikariza kugira isuku ture kwa leta ni leta ariko genda urebe mayibobo uyibwira ngo jya koga wumve ibyikubwira iyo ni imiteto yuko wahaze iyo uhaze ugira ibyo utekereza mu gihe utahaze wenda umwanya naringiye koga niwo naringiye gushaka icyo ndi buramuze umuntu bite byawe mwana madamu wawe ntiyarakaye twe twaziye ku ipine z'imodoka wawe madamu wawe ntiyarakaye ubuse ntekereza ibya bije zihe bakwise ivumbi umva mwana nkubwire nubona uhaze ujye wibuka yuko hari abarimo baricira isazi ku jisho bashonje kandi kuba wabiriye ntutekereze ko ari ubwenge ubarusha ubwo buntu wagiriwe hari abandi bifuza kuba babugirirwa mwana ubu mfata ibihumbi 15 mfata ibihumbi 20 njye kubikindura muri hoteli mu cyari wacu ku ivuko imvura irimo irabanyagira nta uratangirwa mituweli muri bo ibyo mbikore njye kwicara muri hoteli nicarane na Brian ngo turimo turasangira nicarane na Jihad ngo turimo turasangira turimo turimena mama yoga iwanjye size rurimo rurakinga babiri ubu si cyo nico gihe mfite njyewe nsonwe inzoga ndimo ndahangana na y'ubukode kugira ngo mbonaho nyinga umusaya Nzi icyumba na salon iberamo iranyuze wangu. Ku bushobozi bungana kandi umuntu aba mu bushobozi ashoboye kubamo nge nago njya nisumbukuruza. Igihe n'igihe cyacyo iminsi n'ibitaragukubita. Ntukagira ngo abandi nitwahondaguwe. Sadi. Tewe neza amatwi ndi gukumva. Narababaye. Akabajwe n'iki? Cyabajwe ni habwo wowe uragira ku rwego rwo kugenda iminsi 3 ora cyafite so shatuza twumva nyine nkubganirize nange umve ko utanababaye reka nkubwire ni wababaye buri ushobora kuba umufite yego ariko kumugira no kutamugira bigasa kimwe wacyumvise bitewe n'ubuzima ubona murimo hari abantu b'impfubyi mu buryo bw'ubuzima babayemo ariko nyamara ku babyeyi babafite hari n'impfubyi zabuze ababyeyi ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye wangu uzajye mu byaro nibwo uzabimenya byose ntabwo abantu twese twakuriye muri uyu mujyi wa Kigali burangu ushubije nkaguha amateka ya 2011 na 2010 dutangira kubaka Intare Arena ikiyedi twakoraga tukarya nimugoroba gusa ari uko dutashye mu ngo zacu wahe tuvuga ati uyu mutipe yarababaye umwana wowe turi kuganira wowe unzi wawe genda kuzi cyane nge nigeze kurwara bwacu ubu ngubu umusatsi uri gucura muka Yo muza kumbona muri za 2014 2015 iyo uza kumbona icyo gihe rero simbabajwe nuko mwanyise ahubwo nge ndababazwa n'umurengwe mufite mukagira ngo ibyo muri gutamira n'ubwenge bwanyu bwabibahaye karenge wanje umubaro wa madamu wanje niyituriza reke nyirwane ninge mugabo wangu kuko njyewe ntabwo nafata umuntu nk'uyu ngo ndimo ndajya kumurega uri kumva amazina ngo bafite rimwe na rimwe usanga banadukanga ngo uwo turega ngo niwe turegera Jihad ngo ntaho wamugeza ntuza ngo Brian ngo yacuranze ngo muri kampeni ngo arakomeye ni igikomerezwa ariko nibaza uburyo banasabye isura y'igihugu cyacu ubundi nkuri abagiye kumutoranya ngo najye ngo gucuranga muri kampeni bagendeye ku kinyabupfura
kuki ni umunyarwanda kazi ni umunyarwanda kazi ariko udafite ikinyabupfura reka bari aba bataranacishijwe no mu ngando singanda ushaka ko buranacamo n'izo ikizo kiye ura ntandanga gaciro y'umunyarwanda afite ubu yakagombye kunyubaka kamfata ngo ndivumbe arabona ndivumbe natumukiye ku myenda yase ku modoka yase ku nzu zese ese niba ndivumbe yankubuye ashasanye mu burakari butari ngombwa burakari butari ngombwa ubu ngubu n'uburakari butari ngombwa wako hausi ko burana ari umubyeyi nkuko nawe uri umubyeyi ndaturenze kuri biriya yavuze n'ibyo yakoze umubyeyi sengera hari ubwo nigeze mubyaza kumenya ko ari umubyeyi kinawe nta buhamya yigezamo cyo kuri ibyo nzi cyo nuko nabonye ejo bundi ngo bamudumbaguje muri piscine akwe barazimenyereye piscine ziko barazimenyereye n'ubundi ko profete nyirinde kurumba ko yarabatije umuvandimwe ntari bi burari ikintu utazi iyo haza kuba ari umuntu w'umugabo watinyutse agasohorira ijambo ryo kuvuga ngo turi imbwa akaryita abagore uyu munsi wa none ahantu aba ari hano uba yifuza kumubona ariko twebwe turi imbwa n'umukobwa amerutse kubona avuga ngo abantu ni amagweja wacyumvise n'ibimonyo barimo baragenda badufata bakatwambura agaciro ko kwitwa abanyarwanda bitwaje ibyo bari byo bakitwaza amafamiye bavukamo ariko ntacyo uwiteka ni uzaduhorera wangu bashobora kutareba ibyo dukorerwa kubera urusaku rw'abantu benshi kuko wowe utankunda kuko utankunda ugakora ikintu cyitwa kunyangisha abandi ariko ibyo byose ijisho ry'Uwiteka rirabibona Bria nawe jiha ndakubwiza ukuri ntabwo Uwiteka nkorera zabura kumporera kandi ushobora kunyataka unyatakishijwe nuko hari utwo bashyize mu biganza byawe unyatakishijwe nuko watamitswe ariko Imana ikazakunyatakira buriya nyamara ndi mu bantu muzakenera pe ndabizi neza ndi umuntu wowe ubwawe n'uwo jihadi ndi umuntu mukeneye nda ntibagukeneye babyemera batabyemera agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru ntibatagukenera fa kuba ndi mu mwuka w'Imana ntibatagukenera nibatankenera bazakenera mugenzi wanjye uri mu mwuka w'Imana bazabura uwo bazakenera nibatankenera ejo bundi ntiyakubiswe n'uburwayi bamara kumubaga agahita yibuka ko yari Nesta abaho se Nese ukeka ko iminsi yamukubise urya munsi ukeka ko hari aho yagiye Ernest ni pasteur uyu munsi ndinze kuvugana uburakari kuko ururimi rwanjye ndaruzi uri kumva uyu munsi ndabyirinze nirinda ko hari ijambo ryasohoka muri jye icyo ndakirinze ariko mu byo bakina nabyo ushobora gukina n'abandi ariko gukina nanjye icyo cyo ni icyitonderwa uteye ubwoba kandi abantu uteye ntabwo bakanye ntabwo muteye ubwoba wa ntabwo bakanye je nta muntu ntabwo bakanye vera ubwoba have abantu bikanga ntibakangika ariko se bite byawe ngo ntabwo iki umuntu ntihagira hana kwita ivumba gikangika noneho urebe ko ubuvumbi
butazamwokama we n'urubyaro rwe. Wowe urebe ku buvumbi yambonyemo. Uhereye umwaka wa 2025 urebe ko butatangira kumusohoraho. Niba hari umuntu ugiye kuzima akibagirana muri izi za social media naba abantu ko ari babiri. Bakanibagirana ku ikarita ya social media ntuzanongera no kumenya ko na za space ziba ku kantu gasubiremo. Genda bivuze niba hari abantu bagiye kwibagirana kuri social media. Wa mbere nabuka ari babiri ni DJ Brian na Jihad bazibagirana ku ikarita ya social media nkuko amazi akama yarigeze kuba amazi akama mu isafuriya niko nabo bakamye ku ikarita ya social media. Urakoze cyane. Uzi impamvu? Ntabwo nkoze cyane. Uzi impamvu? Uwo bibwiraga yuko aciriritse niwe bicaye ku gakanu. Ubwo rero niwicara umuntu ku gakanu ntuzagire ngo hari ahandi azakujugunya. Ibi byo kumbwa ngo tugire imitima mibi namwe nta mitima mwiza mwigeze mutwereka. Mu gihe uvuga ngo ribu n'inkurikirane garagaza ibimenyetso nka bitatu bigaragaza ko igomba kunkurikirana ariko ubirankurikirane gusige wowe ufata umwana w'umunyarwanda w'umusore waje ukavuga ngo ni inyanga Rwanda. Ese ni wowe ukunda u Rwanda ra? Ubu koko uwapfuye niwe utumye ushimaduka ubundi uzura umugara ubundi urigaragaza uwapfuye. Ese niba ari urukundo umufitiye niba ari rw'umufitiye ndakubwira nkubwiye ibitekerezo bya niba kubwira biratabimenya ijambo nkubwiye n'urukundo umufitiye umuntu utavugiye akiriho umuntu utakiye ubufasha gihari uyu munsi wa none atakiriho nibwo uje kumwakira ubufasha. Kristo shemede ariko ngo ibifi binini ngo murimo murabwakira abana biwe. Mbibutse ko abo bana biwe mu bwakira na nyina ubwe yapfuye atifuje kubagaragaza kuri muri kwikoza ubusa kuko ibyo muri kuvuga ni ukwikira igita mu gaseka we ntabwo bari abana bazafashwa ngo nuko mwavuze kandi naho mwabavugira naho mutabavugira Imana ihamagaye mama wabo izo ko izabigenza we niwe se w'imfubyi akaba na y'ubwayi irabizi neza ko ariyo se w'imfubyi akaba n'umugabo w'abapfakazi nabo muhereza ubufasha ngo nibafashe abo bana ntabwo nabari urukundo babafitiye abo no kugira bakureho indamu ni ukugira ngo nabo babakureho indamu. Kabiri kangahe se ubu nta bana babuze ababyeyi bose bagasigarana ngo na base wabo uzabaka ubuhamya bw'ibyo base wabo babakoreye bazakubwira yuko babaririye amasambu bazakubwira yuko inka se yasize bazimize batazi niyo ziri uzabambariza ubuzima bakuriyemo nibwo uzabisobanukirwa. Umuntu ugufitiye impuhwe uri hano ku isi n'abana ba abambere n'ababyeyi bawe kabiri ni Imana yonyine nta wundi uzakugirira impuhwe. Uzi kwereka wese arakubeshya nikiri kubatera kuvuga simpuhwe ni ukugira ngo bagirirwe ibyizere bagiriwe babahereza utwo dufaranga bafate ibihumbi bitanu bari ibyo bohereza bawe ngo bafashije abantu nibyo bibabeshaho turabazi we si urukundo rero niba muzi ko ari urukundo mukaba mubihamya ko ari urukundo tuba twarababonye mu gihe cyo gushyinguranya kwigendera
kandi giye nzapfa namwe ubwanyu muzahindana ngo muje kumperekeza ariko nawe kugerekeza nta bintu byari ariko nubwo wandambika hano ku muhanda imbwa zibirarashyamba zikaza zikirira ntacyo bivuze nzaba nashizemo umwuka nzaba nabaye umwanda nk'ibindi byose igituro rero cyose wanjyanamo ntabwo nzaba mvuga ndi umwanjyanye mu gituro kibi mutazabona n'abantu bapfa ngo mwabajyanye mu bituro muba mwanga guseba nta nubwo ibyo bituro bisize amakaro bigize gute mubajyanamo ariko muba mwakunze muba mwanga guseba mwakabaye mubakunze mwagumanye nabo mu nzu kuki mutagumana nabo mu nzu ntago mwakira umunuko muba mwikiza umunuko rero mumbabarire cyane twisoreze ikiganiro dusoza waretse nkavuga zikerekera dusoza waretse nkavuga nkavuga kandi warakaye ikiganiro cyose kirimo umujinya n'uburakari urukundo ugirira uwapfuye ni urukundo nyabaki ariko ubundi abantu bakunda umuntu ubuvugizi uvugira umuntu wapfuye ni ubuvugizi nyabaki wakihanganye ukarekera unaniwe kuvugira umuzima wakihanganye ukarekera ngo abana ngo bavuze ko bataba ntabo tuzi waretse uyu mubyeyi nese abana turabazi nese baba ari abana ba famiye bagaragaje atari abanyakwigendera kwigendera agiye atarabagaragaje baravuzwe muri social media mutera amabuye none agiye atabavuze ubundi mubwirwa n'iki koko karabe esera mwasanga ari abamukuru we havuga reka tureka tukiri muri iyi ntuza reka tubahuma amaso tubereke ko asize abana bityo twibonere izo nkunga uza kujya mu kiganiro ejo Claude ahamagaye aro ariko nshyiriraho n'akantu abo ni babana nshyiriraho akantu ubwo wabyumvise wowe rose impfubyi byose zose zabuze ababyeyi zose tubashyireho amanimero kuri social media bafashwe ese reka nkubaze ukeka yuko abo ngabo wakubufasha abo nta bibazo bafite ako ntabwo babihuye n'ibyo abandi ibibazo biratandukanye umva wangu gufasha no kwigomwa ariko ntabwo umuntu afasha kubera ko yasakurijwe nibutse n'abantu bazafasha kubera ko DJ Jihad yashakuje bagafasha kubera ko Brian yashakuje cyangwa n'abandi bose bashakuje mbibutse ko iyo migisha bari gukora nta izandikwa bintu koza ari ukubwirijwe naho byandikwa wakagombye kuba barabitekereje mbere ya hose cyoro muri kutwigiraho ngo nibavuge ngo abantu bafashwe ntabyo mvuze mufashe cyangwa ubireke kuranse ntabyo mvuze ugambire wa ikiganiro izo kiri yarakaye no, fasha cyangwa urorere ubwo bufasha utanga si ubwanjye abutange cyangwa bureke butange cyangwa ubwihorere maze umpime nene mugarura ino se uwo wanga gufasha naburara sije bo burayi bundi gute mushishikariza abantu ngo nibafashwe mwakwigishije abantu gukura amaboko mu mifuka bagafasha bone no kwiyama abantu babirwa bamaga twarembye ngwino dufatira inkuru taza kugufatira inkuru warembye mbere yuko urwara wabaye warasevinze aguze mbere yuko rwari araguhamagaye uzabura kubamagara ngo nsangire namwe ibyishimo murashaka ngo nze gusangira namwe ibyago ntaho nje bakunzi bacu Ezekiel yarakaye ntagondeka ijosi ntawunkunda bose bategereje yuko mfashira mu mwuka ngashyingurwa bakabyina ariko iyo abo wari ubitegereje nawe utazapfa nakishimye nkanezerwa muhumure rero gupfa nzapfa nta n'imbabazi ndusaba twasoje ikiganiro ndavuga urupfu twasoje ikiganiro nta rupfu nsaba imbabazi twasoje ikiganiro nta n'ufite ubushobozi bwo kunyica nsaba imbabazi
niba ubona yuko gupfa kwanjye kwageze tegura serikere maze mu mperekeze ibihumbi ijana na nabundi mujye kungurira imva y'ibihumbi 500 nimushaka muzampambe mu mukungugu turabashimiye mwese kandi mu kiganiro ariko urasezera ibiki urasezera ibiki ikiganiro cyanjye cyarashanye nzagikomeza ariko zakiraje gusemba bazi Brianne indesaba imbabazi indesaba imbabazi Brianne na Jihad mbese imbabazi kubera ko nakoze iki uvuze nabi yewe ntabwo kandi bwe ko mvuze uvuze nabi do Brianne ni umubyeyi bo bavuze neza Jihad nubwo wenda tutaramenya ko afite umwana ariko nawe ni umubyeyi nubwo yamugira ntiyana bari yabo bahekenya amakoko bakarya abana babo n'abana babo ntibanamenye yuko buri usora no gusanga mufite ariko ari umwana utanazi na Minevare yiwe izike wirenge wabona inkoko se wabona yo kurya inkoko ukabona yuhonga abagabo bagenzi bawe ukabona ayo uhonga abagore bagenzi bawe ukazabona yo kwita ku rubyaro rwawe murakoze mwabagore mwe ijambo rya madusoza kiganiro nako sinabagore ako nabagore kumuno ijambo rya madusoza kiganiro ntago ndasoza nge ndasoje icara aho ngaho kupe ntuza kamera yawe undeke nivugire niba washoje ntabwo uri buvuge si yanjye se bavuze ngo nkamereshe agatelefone ntabwo uri buvuge mfite mwene data w'umudiaspora wantekerejeho bangurira kamera nubwo ari gatoya ariko karahagije ni D70 ntabwo uri buvuge ukomeze kuvuga ze kera rero nimuzabone mwarenzwe ngo mwumve ko n'abandi bose barenzwe kandi tugomba kugendera ku bitekerezo byacu turanabiyamye mujye mureba ibibareba ibitabareba mushyire hasi urabiyamye kwebwe na Pastor Claude na Bosco Empire ntagara agatebo namugwiza kandi bazabatinya nge ntago nzabatinya ribu mutwoherezamo nayo yitegereza ibiganiro mukora abakwisa ivumbi wo bise iki baze bariyo bariyore nabo ni iki ntibakayora vumbi none se wakwita umuntu ivumbi utamuyoye mba mbabwira shuti zanyu ubwo ubona aba na abayora vumbi uri ivumbi bibiri bisobanura neza irasobanuye ikavuga ngo umubiri wavuye mu gitaka ni nacyo uzasubiramo amaherezo n'ubundi byose ni ivumbi technique uranyumva rero wowe uza kuza ahangaha ukaza kwigira n'icyari kiganiro kiratangiye ukaza kwigira inyaryenge ukaza kwigira inajua sha man nubwo waba umustar ukaba umuntu wakoze ibikorwa nshuti yanjye tujya tubwizanya ukuri ntiwaruta Kadafi jiha waruta Usama Bin Laden hari abantu benshi utaruta hano ariko uyu munsi reka nkwibutse ko rwarabahekenye rwarabari gasuye we uyu munsi abanyaribiya barimo baravuga ati watugarura Kadafi wacu nshuti yanjye none wowe nuramuka unapfuye usibye kukwibukira ku itutsi gusa ariko ngiye byibura bazavuga ati umuhanuzi w'Imana yahanuriye yago ako kazasigara no muri bibiliya izina ryanjye ryanditsemo jihad ririhe jihad riri muri Qur'an aho ryaba riri hose si ryuri yaririmo kuko nta kimenyetso kigaragaza yuko akwiriye no kuba yakwitwa umu yawe niba ari nakuri aba niko reka nkugira inama rero nubona bavuze kuri ya gukabona aracecetse buriya ntuzagire ngo ni ubwenge wamurushije cyangwa ngo ugire ngo wamuteye ubwoba oya buri wese abafite ukuntu atwaramo ibintu bye n'uburyo amenya gukavaringa umujinya wiwe babyumvise urwo rukundo ruba muri kuvuga ngo twe tudafite ntabwo mwigeze murugirira yago buriya dufite itsinda ry'abanyamashyari bitwa ngo bafite za YouTube channel zikaze bananirwa kuvuga neza umuntu yapfuye ari muzima bagashaka kumukavaringa yapfuye nibuka kizi YouTube abangaba bakoreraho nta munsi n'umwe twari twigeze tubonaho ntuze vava
ariko uyu munsi yapfuye tamuneri niho bazishyize nta muntu numwe bari kwakira utari buvuge kuri vava ngavuga gahinda batewe n'urupfu rwe n'uburyo pa pasta Claude na ba Ezekiel bashinyaguye twe ntabwo turabashinyaguza inshuti zanjye nibe natwe je na nubwo nifuza kuba nagira icyo nkora kuri uwo muryango ngo mbiririmbe ngo hari icyo nakoze cyo nakora nagikorana n'umutima nama wanjye sinagikora kubera ko nabibwirijwe kandi ikintu ntazakora umuntu akiri muzima ningikora yapfuye nzagikora kugira ngo nyine nanjye njye mu murongo nk'abandi ariko sinzaba ngikoreye urukundo uzaba ari gaspillage kuzaba ari kugira ngo nigaragaze nose umwana aratabaje twese tuje hano kuri social media tubonye ko ari prank tubitewe n'iri yangirwa ngo no mukunze ngo ni ngo ni Dr. M cyo zose kiganiro winjiye ahantu tutaje tutari buge ntibari impubu bafitiye cyangwa ukaba ufite ubwoba ko nyoko buje ari buze kugukuzaho ibiganiro nabyo bimbwire ntukambaze umunanyataka nyatakisha amafuti yiwe nurangiza uzumbwire ngo ninjiye ahantu ntakagombye kwinjira guse mabujaje mate reka murenge ni umubyeyi nubaha wabarusha n'urukundo abarusha n'umutima mwiza wakwirukankaho mu bibazo kandi agaharanira ko ibyo bibazo wabicamo amahoro ariko ababo ii barashaka nyine bakereye content yo gufungwa kwacu babone ibyo babone ibyo biyamatsamo ngo bari gucuruza ntabyo mubonye gereza ni y'abantu bose nawe wansanga ngaho tekereza ninjiyemo nkajya kubona nyuma y'iminsi ibiri nawe barakuzanye ese ubwo warya amahera ese ubwo wajya untuma amazi cyangwa wazuje kuba umuyedi wanjye ngaho tekereza mpfuye uyu munsi ejo ugahita unkurikira noneho bagahita bakuzana iruhande rw'igituro cyanjye ese twajya tuganira iki twaba tubanye gute cyane imana yo mu ijuru ngo unyifuriza gupfa azantange yumva ukuntu uburyohe bwarwo bumera byibura nzagenda mbwira ati amateka yarwo ameze atya cyama uko wifuza yuko umuryango wanjye warizwa nuko napfuye icyamu wawe ukabanza ukarira yo marira nta kibazo n'uwanjye ukazakurikiraho ariko nawe ayo marira umuryango wawe wayarize cyane ko n'ubundi ubimenye yuko wapfuye sinzakuririra nta n'umuntu ngewe njya ndirira nubwo yaba ari mama wagiye ntago namuririra ngewe sinjya ndizwa n'urupfu rw'umuntu wapfuye oya iyo umuntu apfuye ndabyakira nkamenya neza yuko inzira yaciyemo nanjye igize gute integereje umuhanzi umwe niwe waririmbye bangura ava mu murongo harinjira mundi umwanya wa ku rutonde rw'abapfa ndiho ariko nawe singusize zose kiganiro mana izanandinde no kugusiga zose kiganiro ugira ijambo rimubwira Brianne mana ngiye gusenga imana mana y'isi n'ijuru uzanyemerere Pastor Claude Ezekiel Pastor Juste Pastor Bosco Empire Bishop Gerard Mugwiza uzanyemerere imvi zabo zizarinde ziburuyenzi ukibahetse ku mugongo maze abifuza yuko twapfa bakorwe n'isoni ahari twazasanga baradufatiye y'ibibanza nk'uko tubaye muri iyi si dukodesha wenda tukazajyaho tacyo tukababera abapangaye amen.